Suhuje ikaze nanone kuri birakoreka amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Ndagira ngo mbabwire utuntu tugera muri tungahera. Niba ugira icyangiro wenda ni mu bakoresha bawe n'ahandi hantu, murabona kano katsi bita karabukirwa, narakaberetse mu izo videwo zo hasi, karahari muze kujya kureba iyo videwo ubwo ribubashe kuyibona vuba, kuko zino video ni nyinshi. Aze ubwo arambwira muhe link yayo, karaka emera harimo abantu bari bambwiye ngo ntabwo ari yo, ngo iri yo, ngo ni ya yindi, murana ako bisa gafite ni muyireba muneta mwumva ibyo ndi kuvuga ubu ngubu. Ntago nabashije kuyishyiraho, nta buri kimera cyose ntago byavamo. Icy'ingenzi nuko mba naragiteguyeho, noneho uwagishaka nakimwereka, si byo byiza. Hanyuma barambwira ngo agafite uturabo twa orange inkwavu zirya, ngo niko no, ntabwo ariko karana bashyiriyeho niko bita karabukirwa. Izo zindi ntabwo nzizi, ndavuga iyo nashyizeho kandi nzi iriya. Rero yuyi karaze mu ntoki utubabi twayo niyo kaba kamwe, ukavuga uti yita karabukirwa, aho ngiye bandabukire. Mbese baba kwiteho nyamabwira nti amagambo umuntu avuga ayaterwa n'ibyo amazemo iminsi. Niba icyangiro kimazemo igihe kandi cyarakurembeje, ubona amagambo yo kuvuga. Ariko yari ibintu uri kugerageza uvuga ngo se bino bintu nta kintu ubona cyo kuvuga. Hanyuma rero warangiza wenduka akajugunya ubundi ukagenda, ubwo nyine ugakaraga nk'umuntu kiwarangije kwitegura byose byarangiye ukigendera. Nshuti yanjye birahinduka pe. Icya kabiri, niba ugiye kujya nk'ahantu ukavuga uti abantu tujyanye bashobora kumvuga, ewe nge ntihagire n'umenya ko nanahageze, ufata amamesa dukeya wenda nk'akayiko gato kajyamo isukari, ukaba wareba nk'agakombe ugashyiramo, noneho ugafata n'akunyu gake mu mitwe y'intoki ukabivanga, warangiza iyo ugiye kugenda aho hantu. Ariko ubanza kubisengera, nyaboneka banza kubisengera, kuko murabizi Imana yacu ni ishobora byose, niyikoresha iyi miti. Uko dusengera wo kwa muganga tugiye kunywa n'indi yose, niko tugomba kubigenza, cyane ko ibi byo ni ibimera ntawamenya, bishobora kuba byarasaruwe ku butaka buvumwe, ugasanga umuntu ntibimugiriye akamaro. Wamara kusengera ya mvange ukarigataho ariko ugiye kugenda, nshuti yanjye ibyo ugiyemo birakunda, barakubona pe ko wahageze kandi bakanakumva. Muzi yuko hari n'igihe wisanga ari wowe wumviswe babandi bagashyirwa ku ruhande. Ni iki tuba dukoresheje? Si iby'Imana yaduhaye, ariko icyitonderwa. Niba hari umuntu uhora guhamagara ufite gahunda runaka wayijyamo igapfa, uwo muntu jya ureka kumwitaba cyangwa se umubloke, cyane ko nta kizima bakuzanira ari imikoshi ye gusa, uzaba umuhamagara. Niba ugiye mu kizami wa muntu ukamubroka ukabona indi nimero iguhamagaye, wiyitaho. Hari igihe umuntu aba avuga ati niba kana kagiye mu kizami reka nze nkwereke ko atazigera gitsinda, ugasanga kwa kundi tuvugana kuri telefone umuntu aragutongera, nshuti yanjye, ukavugana n'umuntu uri muzima nta kibazo ufite, mu kanya gatoya ugafatwa n'uburwayi budasobanutse, ukarwara ukaremba ukajya kwivuza, bakanabura indwara kuko bino bintu se biboneye iyo ubishyize no kubipima, nta sinzi uko babigenza ariko ntabyo babona, nta ndwara babona, kandi uri kuribwa mu mubiri. Ubwo rero telefone yitondere mu gihe ugiye muri gahunda zikomeye. Niba uzi neza ko iyo telefone usanzwe uyifata ikakugiraho ingaruka, kandi si ukuvuga wenda ngo wa muntu yaguteye umwaku kwa kundi tujya tubivuga, oya, ahubwo ni iyihe mpamvu kanaka iyo mwitabye ngiye mu kazi, uwo munsi nirirwa rigiye munyamakosa ku kazi, iyo ngiye mu kizami nkamwitaba uwo munsi sinshobora kugitsinda, ese ni iyihe mpamvu ahora mpamagara mu bintu bikomeye? Niba ugiye no gufata telefone banza uyibazeho, uvuge se uyu muntu arambwira ibintu byihutirwa, niba bitihutirwa nta byakugusha muziko birimo
atari ukukuburira ati wenda bimeze gutya, wamuretse inshuti yanjye ukagenda ukabanza ugakemura gahunda zikomeye zizuba ku buzima hanyuma undi ukamwitaba nyuma ko ntabibujijwe. Mwakoze kubana nanjye, ukunze ibyo mbagezaho, kora subscribe, like na comment, sharing no ku bandi. Ndabakunda cyane, Imana ibarinde.